Rusange ya Sena yemeje Mugabo wa Gahunde Maurice ku mwanya wa guverineri w'intara y'Amajyaruguru naho Nyirarugero Dansire ajya ku mwanya wa komiseri muri komisiyo y'igihugu yo gusezerera no gusubiza mu buzima busanzwe abari abasirikare na Dr. Mugenzi Patrice ku mwanya w'umuyobozi mukuru w'ikigo gishinzwe amakoperative mu Rwanda naho bamwe mu bantu bafite ubumuga mu karere ka Nyabihu baravuga ko bahura n'imbogamizi zirimo guhabwa akato ndetse no guhezwa mu ngeri zitandukanye turaza no kwerekeza hanze y'u Rwanda aho Leta Zunze Ubumwe za Amerika zafatiye ibihano abahoze ari abayobozi mu kigo gishinzwe kwita ku bidukikije muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo kubera ibyaha bashinjwa birimo kugurisha inyamaswa zirimo ingagi mu mahanga katwa ikaze makuru yacu ku buryo burambuye mugiye kugezwaho nanjye Marie Parme Nkuru ndetse na Iradukunda Yves ugiye kumfasha ku buhanga bw'ibyuma mbibutsa ko aya makuru ushobora kuyasanga ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook ndetse na YouTube amakuru yacu ku buryo burambuye reka tuyahere kuri inkuru aho inteko rusange ya Sena yemeje Mugabo wa Gahunde Maurice ku mwanya wa guverineri w'intara y'Amajyaruguru Nyirarugero Dansire ku mwanya wa komiseri muri komisiyo y'igihugu yo gusezera no gusubiza mu buzima busanzwe abari abasirikare naho Dr. Mugenzi Patrice ajya ku mwanya w'umuyobozi mukuru w'ikigo gishinzwe amakoperative mu Rwanda abayobozi bemejwe na Sena nyuma ya raporo ya komisiyo yayo ishinzwe politiki n'imiyoborere igaragaza ko buje ibisabwa nyuma yo guhabwa inshingano nshya nyuma yo kwemezwa na Sena guverineri Mugabo wa Gahunde Maurice yavuze ko mu byo zibandaho harimo gukora ubushakashatsi ku kintu gihungabanya ubumwe bw'Abanyarwanda mu batuye mu Majyaruguru ndetse no gukorana n'abaturage kugira ngo barusheho kunga ubumwe aho guhugira mu bibatandukanye Nyirarugero Dansire bemejwe kuba komiseri muri komisiyo y'igihugu yo gusezerera no gusubiza mu buzima busanzwe abari abasirikare Sena yavuze ko mu biganiro yagiye agirana n'abantu batandukanye birimo ibonanabonye afite ndetse no kuba yaratangaga ibiganiro ku abasirikare bagiye gusubizwa mu buzima busanzwe ari bimwe mu bizamufasha kuzuza inshingano ze neza Sena yemeje Dr. Patrice Mugenzi ko umuyobozi w'ikigo gishinzwe amakoperative mu Rwanda Sena kandi bitezeho ko Dr. Mugenzi azashyira mu bikorwa inshingano yahawe zo kuyobora iki kigo hagendewe ku bunararibonye afite mu micungire ya za koperative dukomereje amakuru yacu mu karere ka Nyabihu bamwe mu bafite ubumuga bo mu karere ka Nyabihu baravuga ko bahura n'imbogamizi zirimo guhabwa akato ndetse no kutitabwaho aho basaba inzego bireba kuba nabo bagira ijambo mu bandi Gaston Nirembere iyo ganiriye na bamwe mu bantu bafite ubumuga mu karere ka Nyabihu bavuga ko nubwo hari imiryango ishinzwe kubareberera ndetse no kubakorera ubuvugizi gusa ngo kugeza ubu hari bamwe mu bantu bafite ubumuga batazi iyo miryango kubera ko itabagiraho uko bikwiye bigatuma benshi muri bo cyane cyane abatuye mu bice by'icyaro kuri ubu bagihura n'ibibazo birimo guhezwa no guhabwa akato kandi iyo miryango ndetse n'ubuyobozi bwite bwa leta bakagombye kubegera mu rwego rwo kubafasha kwiteza imbere no kugira uburenganzira busesuye kumva ko ifasha abafite ubumuga ikabakora ubuvugizi ariko tukabyumva mu bitangazamakuru ariko mu cyaro ntago igitugeraho iyo miryango yije ikamanuka ikagera mu cyaro ikabasha gusobanura abafite ubumuga uburenganzira bwabo ubwo bityo na babandi baheranwe mu byaro bakagaragara bagakorerwa ubuvugizi ariko nabo bagaragaye ntago bari batugeraho ture tubamenye ikibazo nuko bitagera kuri bose ntago bigera kuri bose cyane ko hari nk'abakenera insimburangingo inyunganirangingo hari amagare se aba bantu bafite ubumuga bwo mu karere ka Nyabihu kandi baranavuga ko kugeza ubu hari abagihura n'akato ndetse n'ihezwa haba mu miryango bavukamo ndetse no muri serivisi zimwe na zimwe turavuga wenda nko hano mu bwarimo urabona bwarimo ndumva abantu bafite ubumuga kenshi usanga ntago bakunda kubemerera usanga no mu ishuri hari abana bari kuva mu ishuri kubera ko abandi bana baba bababona ukundi ya magambo baba bavuzeho agatuma bahunga ishuri
agahitamo kwibera mu cyaro bisanzwe. Icyifuzo cy'abantu bafite ubumuga bo mu karere ka Nyabihu barasaba ko imiryango ishinzwe kubareberera ndetse no kubakorera ubuvugizi yabegera uko bikwiye ikamenya ubuzima babayemo kugira ngo ibone hiheri bakorera ubuvugizi. Ikindi kandi n'ubuyobozi bwite bwa leta nabwo ngo bukagerageza kubafasha no kubitaho hakurikijwe iby'ingenzi baba bakeneye. Icyo dusaba abantu ko iyo muryango yajyamo kakagera no mu cyaro kara bafite ubumuga bari mu cyaro kuko hari benshi bakiri mu mago batanagaragara. Abenshi ntiba bazi n'uburenganzira bwabo. Iyo miryango numva yabegera ikamanuka mu cyaro, mbese nabo bakakorerwa ubuvugizi, niba hari n'inkunga ibonetse ikagera hasi mu byaro, kuko niho hari abafite ubumuga benshi kandi bafite ibibazo byinshi bitandukanye. Icyifuzo cyacu ni uko batugeraho natwe bakareba induza imbogamizi. Imbogamizi dufite. Umuyobozi wungirije w'akarere ka Nyabihu ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Simpenzwe Pascal yavuze ko bagiye gukomeza kwegera abantu bafite ubumuga bo muri aka karere no kongera imbaraga mu bukangurambaga hagamijwe kumvikanisha no gushimangira uburenganzira bw'abantu bafite ubumuga. Umuyobozi icyo dukora tunashimira n'ubuyobozi bw'ikuru bw'igihugu cyacu, amategeko yashyizweho ndetse n'inzego zireberera abafite ubumuga. Ibyo byose rero ndetse n'ubukangurambaga dukora nk'abayobozi biradufasha kugira ngo tugaragaze yuko umuntu ufite ubumuga ari umuntu nk'abandi kandi agomba gufashwa no kwitabwa mu buryo bumwe n'ubw'abandi baturage. Ku ruhande rw'ihuriro ry'imiryango y'abantu bafite ubumuga mu Rwanda NIDOR, twavuganye na Twagirimana Eugene ushinzwe ubushakashatsi ndetse n'ubuvugizi, maze avuga ko mu rwego rwo gukorera ubuvugizi abantu bafite ubumuga bagerageza kugera hirya no hino mu gihugu, bagamije kureba ibibazo abantu bafite ubumuga bafite kugira ngo bikorerwe ubuvugizi mu buyobozi. Ubundi twebwe nka NIDOR nk'ihuriro ry'imiryango, hari imiryango igize NIDOR yagombye kuba ifata iya mbere wenda mu kugera mu turere bitewe n'icyiciro gitandukanye ihagarariye. Ariko nayo ifite inshingano zo kureba no gukusanya amakuru. Hari igihe turiya tukavuga tuti aya makuru dushaka twareba akarere kanaka muri buri ntara ku buryo duha ishusho y'ibibazo uko bihagaze. Byashoboka rero ko ushobora kuvuga uti nageze na Nyabihu ugasanga wenda amakuru tugeze gushaka ku kibazo runaka, wenda Nyabihu nitwayigezemo, twebwe tumenye ahakiri ibibazo bya kato. Tuba dukeneye kumenya kugira amakuru. Icyo twihutira ni ukumenya ayo makuru kugira ngo tukiganire n'inzego zibishinzwe habashe kuboneka igisubizo. Mu rwego rwo guteza imbere ubuzima, imibereho ndetse n'uburenganzira bw'abantu bafite ubumuga, hari amasezerano mpuzamahanga atandukanye u Rwanda rwagiye rushyiraho umukono agamije kurengera no kwita ku bantu bafite ubumuga kugira ngo bose babone amahirwe angana ndetse n'uburenganzira bungana. Gusa kugeza ubu hirya no hino mu gihugu haracyumvikana bamwe bafite ubumuga bagihanganye n'ibibazo bitandukanye by'ubuzima, imibereho ndetse no kutabona uburenganzira. Byumvikana ko inzego zibishinzwe zigomba gukomeza gushyiramo imbaraga. Gaston Irembere, BTN TV. Kuri yacu tuyakomereze hanze y'u Rwanda aho tugiye kuyahera muri Repubulika iharanira demokarasi ya Congo, aho Leta Zunze Ubumwe za Amerika zafatiye ibihano abahoze ari abayobozi mu kigo gishinzwe kwita ku bidukikije muri Repubulika iharanira demokarasi ya Congo kubera ibyaha bashinjwa birimo kugurisha inyamaswa zirimo ingagi mu mahanga. Aho abayobozi batatu barimo uwahoze ari umuyobozi mukuru w'ikigo Cosma Birungura ntabwo rero bemerewe kwinjira ku butaka bwa Congo nk'uko iri tangazo ryashyizwe hanze n'ibiro by'ububanyi n'amahanga bwa Amerika byabitangaje. Bifashishije rero imyanya yari afite mu muyobozi ngo bagize uruhare mu kugurisha rwihishwa inyamaswa bari bashinzwe kubungabunga zirimo ingagi, inguge, okapi ndetse n'izindi. Amerika yatangaje ko izo nyamaswa zagurishwaga mu Bushinwa, abayobozi babanje guhabwa ruswa aho muri Kanama 2021 aribwo Cosma Birungura yahagaritswe ku buyobozi bw'ikigo gishinzwe kurengera ibidukikije muri Repubulika iharanira demokarasi ya Congo.
cyo kiri hanze y'u Rwanda Uburusiya bwatangaje ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika ziri gukora ubushakashatsi bugamije kuvumbura virusi ishobora guteza abatuye isi ibijyanye n'uyu mugambi wa Amerika byatangajwe na Lieutenant General Igor Kirillov uyobora ishami rishinzwe ubwirinzi bw'ibitero byifashisha ibinyabutabire n'ibinyabuzima mu gisirikare cy'Uburusiya Lieutenant General Igor yavuze ko ikigo cyo muri Amerika cyashinzwe muri Nyakanga 2023 kigahabwa inshingano zo gukora inyigo zigamije kwirinda no guhangana n'ibyorezo byaba ibizwi cyangwa se bitaramenyekana kimaze iminsi kiri mu bushakashatsi bugamije gukora virusi nshya ishobora kuzengereza abatuye isi nk'uko byagenze kuri COVID-19 hevuze ko urutonde rwa virusi ziri gukorwaho na Amerika harimo izitera icyorezo cya anthrax, tularemia izwi nk'ibicurane by'urukwavu ndetse n'ubwoko butandukanye bwa corona virus. Lieutenant General Igor Kirillov yashinje rero Amerika kuba hariyo yakoze COVID-19 kuko muri 2019 mbere y'uko icyo cyorezo kiza iki gihugu cyari kimaze iminsi ngo kiyigaho. Uko menyereye makuru yacu ku isaha y'12 twagezaho bimwe mu byaranze uyu munsi mu mateka. Uyu munsi rero turi tariki ya 17 Kanama, akaba ari umunsi wa 233 mu minsi igize umwaka, hakaba hasigaye iminsi igera ku 135 kugira ngo uyu mwaka wa 2023 ube wagera ku musozo. Bimwe rero mu byaranze uyu munsi mu mateka mu mwaka w'1945 Indonesia yatangaje ubwigenge bwayo, naho mwaka w'1963 Gabon nayo yatangaje ubwigenge bwayo yibohora ubukoloni bw'Abafaransa. Mu mwaka w'1988 Perezida General Mahmoud Zia wa Pakistan ari kumwe na Arnold Rafael wari uhagarariye inyungu za Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri Pakistan bapfiriye mu mpanuka y'indege. Naho mwaka w'1988 Perezida Leta Zunze Ubumwe za Amerika Bill Clinton yemeye igikorwa cy'urukozasoni yagize cyo gukorana imibonano mpuzabitsina n'umukozi wakoraga umunyamabanga mu biro bya Perezida ahazwi nko muri White House. Reka mbashimire mwese mwe mukurikira amakuru ya BTN TV. Nshimira cyane Yves Iradukunda wari uri kumfasha ku buhanga bw'ibyuma, naho njyewe ndi Marie Parne Yonguru. Mukomeze kunogerwa n'ibiganiro byose BTN TV iba yabateguriye.